Amakuru y'urupfu rwa Hakizimana Théogène wasanzwe mu kirombe gicukurwa amatafari mu Gitenga mu murenge wa Jabana mu kagari ka Kidashya yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ubwo bamwe mu bari baje kubumba amatafari bamusanze munsi y'itanura yari yaracanye ariho yahirimye mu mukingo agahita ava kuri y'isi ya Rurema kurwanya kwigendera narumenye saa 10 kuko yarateye mu nzu y'iwanjye I am a mugger. Ikibazo cy'umutekano hano ubusanzwe gihagaze gute ubundi umutekano ikibazo na kibazo cya igisanzwe gihari nyine namwe abanyamakuru mwadukora ubuvugizi umudamu asize afite abana batatu batishoboye bari bacumbitse urumva nta bushobozi bari bafite ngo gahinda kenshi n'amarira azenga mu maso uw'Ingabire Sandrine umugore wa nyakwigendera avuga ko adakeka ko hari uwaba yamwishe ngo kuko nta muntu n'uyu n'umwe bagiranaga amakimbirane ubwo rero uwiwanjye yacanaga itanura hano cyo ko yararishoje ku wa gatandatu ejo yaje gutwara amafaranga saa 8 agira ngo aze mwishyira hamwe nuko nza kumukurikira hari ibyo nashakaga kumubaza ndaza turabivugana tumaje kubivugana nita ngenda nawe ajya mu ishyirahamwe ubwo rero namuherukaga jo izo saha za saa 9 ntabwo nongeye kumubona naraye ntekereza ati si ubu ngubu ari hehe ko nta ndi kubona kandi nzi ko itano yarishoje ni icyo gitekerezo nari ndimo nubwo ngubwo mu gitondo kuko arahana nararanya karaka hari umuntu wari wambwiye ngo njye kumufasha gukura imyumbata mpembe nuko ndangije naringiye umuntu niwe waje kubwira umwana ati papa wawe byarangiye aguye iriya mu kirombe umwana araza arambwira yamfatiye iriya nanagiye kuko nari nagiye rwose ubwo ngubwo mfashe intego ko ntisi ubwo ngubwo numva sindi kubyiyumvisha ariko mpageze ndabibona urakeka yaba yishwe n'iki umugabo wawe mbonye yahanutse hejuru kuko nta muntu nkeka nta n'uwo bari bafitanye ikibazo akomeza avuga ko bashaririwe n'ubuzima ndetse n'imibereho ngo dore ko banabuze amafaranga 500,000 yo kuba bakwishyura inzu agahera asaba ko ubuyobozi bwa kamubaye hafi mu guherekeza nyakwigendera nta bushobozi mfite twakodeshaga n'inzu ya 5 nayo yatunaniye kuyishyura ansigiye abana batatu batagira umuryango ari umuryango ari njyewe Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kidashya avuga ko uyu muryango bagiye kuba hafi nabo yacaniraga amatanura bakaba babafasha gushyingura nyakwigendera murakoze nitwa Muyizere Lamberta ndi umunyamabanga Nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kidashya ari naho uyu nyakwigendera yagiriye impanuka urupfu rw'uyu munyarwanda rero twarumenye mu gitondo aho abakozi babumba amatafari bari bageze mu kirombe wahageze bwa mbere yitwanga uwaduhamagaye yitwa Ngarambe bakoranaga nibwo rero yatubwiye ko yageze mu kazi akabona mugenzi we yaguyemo ubwo twabashaga kuhagera hamwe n'abandi baturage n'abandi bahakorera batubwiye ko yari umukozi mu kirombe ariko akora akazi ko gutwika amatanura nk'ibigaragara rero ni ahantu hari umukingo muremure yahanutsemo akagwamo amakuru twasanze nta muntu n'umwe bari bafitanye ikibazo yemwe n'umudamu we twagerageje kumuvugisha ngo twumve niba hari n'amakimbirane bagiranaga tubwira ko nta kibazo yajyaga agirana n'abantu urebye n'impanuka mu bigaragara umuryango wa nyakwigendera yari acumbitse mu mudugudu wa Kamata mu murenge wa Jabana nk'inzego z'ubuyobozi nk'uko dusanzwe dukora ubuvugizi n'abandi bagafashwa asize abana batatu n'umudamu umwe babanaga mu buryo butemewe n'amategeko buriya nk'inzego z'ubuyobozi turakora uko dushoboye nawe yitabweho hanyuma ku kijyanye no gushyinguranya kwigendera hamwe n'abo yakoreraga
barangije kutwemerera ko badufasha kumuherekeza nta kibazo kiri bubemo. Ubwo twakubukaga mu Gitenga hari hagitegerejwe imodoka ya polisi yabugenewe kugira ngo itware umurambo wa nyakwigendera ube wakorerwa isuzumwa. Ni mu gihe nyakwigendera asize abana batatu b'imfubyi, asigiye umugore uvuga ko nta bushobozi afite bwo kuzabarera. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Niyo nkuretse ni umuturage utuye mu mudugudu wa Gisore. Aha ni mu kagari ka Gahombo mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza. Uyu niyo nkuretse usanzwe akora umwuga w'uburezi. Avuga ko ngo yafashwe n'uburwayi maze ngo igufa ryita kuriza ku mungu. Avuga ko ngo abifashijwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza yagerageje kwivuza mu bitaro bya Faisal, nyamara ngo ntibyagira icyo bimumarira ahubwo ngo akagenda arushaho kuremba. Ikibazo rero ngewe fite ni ikibazo cy'uburwayi. Nari maranye imyaka 10, ubwo ni 2019 nibwo nabashije kujya kwivuza mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal. Bamaze kumvura rero bamvuye amagufa niyo yari yaramunzwe, bashyiramo isimburangingo barayakata bashyiramo ibyuma mu itako, mu rurimi rw'amahanga aribyo bita total replacement. Nyuma rero haje kuvuka ikibazo haciyemo amezi agera muri 6, rwaciyemo ikibazo hazamo itako infection. Infection yaje mu buryo bw'ibibyimba, ibyimba byangiza itako ku buryo nongeye subirayo, ibyo bibyimba barabibaga ariko haciyemo igihe nanone subirayo kuko ibyo bibyimba byari bimaze iminsi bitarimo birakira neza. Niko kumbwira ko iyo infection yajemo nicyo gihe bahise bambwira ko harimo infection. Iyo infection ikaba ari nayo yahise yangiza ibyuma bari bashyizemo ituma biva ku murongo. Muri Faisal nibo bambwiye ko batabasha kumvura kuko uburwayi bwari bumaze kurenga icyiciro cyo kuba babuvura muri Faisal. None nta bushobozi dufite kuko iyi myaka imaranye imyaka 12, iyi ndwara imaranye imyaka 12 kandi yazengurutse mu mavuriro menshi yatandukanye hose tugenda tuhatanga amafaranga ku buryo izi miliyoni 4 dusabwa zo ziraturenze kuko hari menshi yagiye atangwa mbere y'iki gihe. Niyo nkuretse navuga ko ngo uburwayi bwagiye bumudindiza mu kazi ke ka buri munsi ko kujya kwigisha. Kuruwetse navuga ko ngo ikibazo asigaranye ari amafaranga azaba atunga we n'umurwaze mu gihe bazaba ari mu Buhinde bivuza, ahera atabaza amazi agasaba abafite umutima utabara kuba bamugoboka, dore ko kuri ubu ngo akeneye amafaranga asaga miliyoni 600,700 yazamufasha mu kumutunga we n'umurwaza igihugu cy'Ubuhinde. Tike ku karere bari bamwe bari banyemereye arena roturo ako gaproforma nakunda gafite kariho 2,780 by'amadolari. Icyifuzo rero ufite nagira ngo nk'abagira neza bankurikiye babe bamfasha kubona ayo mafaranga kuko ubusanzwe na bushobozi n'umuryango wanjye usanzwe turi mu cyiciro cya mbere bigiye kuko njyana nabigiraho impungenge cyane ko niyo kanseri yazamo harimo. Ubusanzwe ndi umurezi nkaba nderera muri kano karere ka Nyanza ku kigo cya Ecole Primaire Cyotama. Najyaga njyayo nyine muri zino mera za kino gihembwe ari nazo mera z'umwaka, nabashaka kujyayo nyine nkakora ubundi nkasiba gutyo gake gake nyine bigoranye. Nimero yanjye ya telefone ni 0,7,6,21,21,23. Niyo nkuretse nashimira ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza ku nkunga bwakomeje kumuha ndetse niyo bwamwemereye, akanashimira kandi Minisiteri y'Ubuzima yamwemereye kumuvuza. Yemereye harimo n'ibyo bansabye ngiye ubwanjye nabasha kuba nageraho. Ku byo banyemereye rero Minisiteri y'Ubuzima yari yanyemereye kuba yamvuza. Ubwo rero nahise ngana akarere kamfasha kuba kanshakira tike ijyanye n'ubuvuzi bwe rwose. Ku ruhande rwanjye abashimira Leta y'u Rwanda cyane kuko ikunda Abanyarwanda.
turasaba abagira neza yuko badufasha kubona izi miliyoni enye kuko zirenze ubushobozi bw'umuryango wanjye. Niyo nkuretse n'ubusanzwe n'umwarimu ku ishuri ribanza rya Cyotama riherereye mu karere ka Nyanza, avuga ko ngatagize igikorwa ngo ubuzima bwe buri kwerekeza habi, ndetse agatinya ko yanabubura. Ariyo mpamvu akomeje gutabaza abagira neza ngo bamugoboka maze ngo abashe kubona aya mafaranga yatuma abasha kubaho mu gihugu cy'Ubuhinde. Iyi BTN TV, Ngendi Mahoro Samson, ahanini mu mudugudu wa Kirera abana, ni mu kagari ka Gahombo, ni mu murenge wa Kigoma, mu karere ka Nyanza, mu ntara y'Amajyepfo.